Inde? Ndakunyurisha amafaranga neza, amafaranga agaragwa amafaranga Jori. Nani kumakaradi yo muri ekoteri asumayira bwanafunze yabuze ngo ibyabereye muri Amerika no muri Kongo wabimenye, ngo M23 ngo yatatse Kongo, ko ndi kumva. Ubwo nibwo buri marima bwanjye. Nani kumenya Cyo amakuru. Rero fata ziriya ngurube ngo tujye. Mpereza telefone yanje manze nihamagarire ntuza. Kaze ndagize amakuru. Uretse amazi nahamagara akaburiti numve nimba inzoga yahene igere kwinywera. Ariko uraba mu gihe kandi Umva akaburi, umva inzoga yawe ntayo yashamwa ngo yizire kuyinywera aho ngaho, ko nanjye ngiye gutuma umwana agazana ibyo bigurube aho ngaho hariya kwa ntuza urahuziguraga nyine. He waragiye yahiye neza neza. Ndaje. Bakatubijyana ku isoko ubwo. Rero nyine genda uje kuzifata, nanjye ubwo ngiye kureba nyine kaburita nyere iyo warageniye. Bimeze bite? Ibyo ni ibiki? Bimeze bite? Iki. Ibyo ni ibiki ufite? Ibyo ni ibiki ufite? Inde? Ko wagira nkaho umusore ntawe uri muzima. Habaye iki? Kandi sininde wapfuye, kandi kanari ndi kumva ngo kazi Ibi tu. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ndi kumva ngo magwaye ararwaye, wasanga ariwe wapfuye ta. Ni ingurube se? Ntambizi. Ubijyanye ku isoko? Oya, ntambizi. Ubijyanye ku isoko angahe? Wasanga wasabaye, wasanga kazi tuganizaga Imana yapfuye, kandi none ni ingurube ninapfuye. Ni mama ari ngo angahe nyine? Ngo angahe? Ubundi ko ukeneye iyi? Nayo mfite. Ntayo ufite? Ntabwo mfite. Kigendere kigendere. Iyihe? Iyi. Iyihe? Iyi yanje? Eh. None kugira ngo ni iyindi ufite angahe? Mfite 30. Ubwo se wowe ushaka angahe? Ngo angahe ino ngurube yawe, ngo angahe? Yande? Yawe. Iyihe? Iyi. Iyi. Ubaye iki se kandi? Agasimba. Agasimba kari kando. Bimeze bite? Agasimba kari kando. Karajyanye. Amafaranga atajyana umuntu dusanga. Muyomba yanjye. Akagira. Muyomba yanjye kakayisha. Ushaka angahe? Ingurube yawe ngo angahe? Cyangwa nyijane nigende. Hano 500. 500? 500? Ye. 500. Ufite angahe? Mfite 50,000. 50 makeya. 50 make kariho mfite. 50 sana sana. Amafaranga. Amafaranga. Na 50. 50, ushaka 50? Shaka 50. Zirene bo kugarimo uhereza akira. Papa nangurira igare. Agiye kunywamo inzoga. Naho nyine basha nyine yamujanire hatajya ahantu kade hatajya ahantu katira. Nzakakuzanira, nzagatirura, nzakagutirurira. Hano ngubu wasanga kariya kabwa katari kararangiza kugurisha iriya ngurube, kandi buriya ntabwo amenyaga ibintu by'ibiciro ngo akira wawe, ariko mwahira waragiye ntuza yari iryoshye mwe. Siwe ni Kanindo umpamagaye. Ni Rutunga. Allo, iki? Have se have haragazi wiki. Ubu ngubu ukambwira ko karimagezi uteye yakugeraho, akaba kayobewe inzira si. Ariko ubu ngubu Joriji, ubu ngubu wamufata mu ruhe rugero mwa? Ariko se ubu ngubu uriya mwana we byagenze gute? Kamanzi nanjye nigeze kumureba da, hari igihe namusanga ubwo mu nzira. Akavuga ngira ari kwanga, ndagura igare, papa anywa inzoga, angurire moto, imodoka kayihura ntaryo kagendo kagendo. Jori, mpereza amafaranga yanjye, umufuka urambitse, mpereza. Inde? Utakunyinisha amafaranga yanjye, mpereza amafaranga yanjye. Inde? Agahe? Agaragwa amafaranga ucuruje.